Ibindi cyane, reka tujye dutangire dukomeza na episode ya 145, Pink Lipstick. Ndetse uri kuva aracyari Bingo, ariko noneho saa kinene ko ntangiranye mwaka. Ndetse ubaye wifuza kwamamaza, nimero zacu ni 0787743137. Tuyikomeshe. Mama, uri kurira aho twe twasoreje? Oya, ntabwo ndi kurira. 흉터 남는다 그래서. Ese urakazwe yuko nzagira igikomere, nzagira inkovu, nabwo nzagira inkovu? 안에서 우리 나리 많이 아팠지. Oya, ndumva bidashimishije muri kubabarara. 엄마가 Oya, ubu ntabwo nyifite niba uri kumwe nanjye mama. Kana nako kamaze gukurika. 엄마. Mama, ni Nari yaramuhetse, bavuye kwa muganga. Kumbi sasa nyina wa Pampe, jiwe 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 jiwe, dore nyina wa Pampe we, nyuma y'amabara amaze gukora mu kanya, jiwe jiwe jiwe, ibintu byose yabyangije, yabishwanyaguje. Yewe, urebe, umva umugono, yewe, ayi ayi, mbega umukecuru we! Ubu se uyu mukecuru yabana n'uyu mwuzukurura? 엄마, 금방 가면 안 돼? Utagenda mama, sibyo? Utagenda. Ndayikubita, ajya mu cyumba. Hey! 놀랬죠? Uratunguwe se? 예요. Ni uku dusigaye tubayeho. 응, 어디 갔나요? Ese Mirana ari hehe? 모르겠어요. Simbizi. 갔다고 보니까 없네요. Igihe navuga kuri ka kazi kanjye nkora amasaha angahe, nasanze atari hano. 집에 있어도 술만 마시고 Nubwo aba ari mu rugo, icyo akora ni ukunywa. Buriya rero abanywi n'abasinzi sinzi ibyabo. Mirane nta kazi afite, ariko ntajya abura yo kugura inzoga. Aha. 네, anyway, 다시 알바 가야 하는데 reka ajye mu kandi kazi. 제가 Hey, wakigendera. Njye ndaza kuguma ahangaha kugeza Mirane atashye. 갈게요. Amasaha y'akazi yari amufasha akandi kazi. 응. Kandi rwose ndagusaba imbabazi, ntiwandakariye? 집에 딱지 붙고 졸지역에 이사 와서는 솔직히 언니 미워. Igihe ibintu byose twari dufite byari bifashwe tuje ahangaha, 전에 언니네도 bwa mbere narakurakariye. 하고 똑같이 겪었을 거 생각하면 Ariko sinatekerezaga ko uzanyura mu byo musaza wanjye nawe yanyuzemo. 아, 언니는 아버지도 돌아가시고 동생분도 Kuko ibyo wanyuzemo nyuma y'uko papa wapfuye byari bibi, na nyuma y'uko musaza wawe yoherejwe muri gereza. Rero ntabwo nigeze nkurakarira, sinyikurakariye. Disi nyina wa Pampa, ubwenge noneho bwasubiye inyuma paka, cyangwa akiri muri kaminuza agomba kumwishyura minerval. Erega yeweka, yasigaye hano nyina ari koza nyina wa Pampe. Yewe yewe, wakintu we, imeze bite wakintu we? 언니 Mama. 그렇게 웃으시니까 Noneho usigaye umwenyura nk'umwana. 그래도 어머니는 짱짱하게 소리 지르고 그러셔야 어머니다운데. Meze nka cya gihe wasakuzaga mu ijwi rikomeye, cyajya ukuntu yamukankamiraga amubwira nabi. 입장입니다. Iyi rero ni invitation y'ubukwe bwacu. Hey, tugaruke hakuno sasa. 돈이 얼마 남지 않았지만 그래도 Ubukwe ntabwo buri minsi myinshi, dore ubukwe buregereje. 직접 전해드리는 게 Natekerezaga ko ari njye ugomba kwizanira iyi invitation. Aje kwa nyirabukwe. Ihe ihe. 와주실 거라 믿고 Reka nizere ko nzababona mu bukwe. Maze gutanga invitation aragenda, arahaguruka, mbe ngiye. He! Ibaze, ariko umukora anakuruta we. Ndetse barakwereka nyina wa Pampe ari hano, ari kumwe na Nari. Ehe, hari uri mu maso, hari uri guteka, ari gutegura ifunguro, ari hano ari gutegura ifunguro. 이었을 때 친구지. Inshuti ishaje iba inshuti y'igihe cyose ufite amafaranga. Kumbe uyu nguyu yatahanye umunyate. 아가씨, Jangayi. 정우 씨한테 연락 없었어요? Ese paka Jango yahamagayera, yahamagaye? 끄는 거니? Ese umuco wawe wo kunywa ntabwo urawushyira ku ruhande we? Nturakuvaho? 네가 왜 여기 있어? Kuki uri ahangaha? He, 아, 우리가 얼마나 쫄딱 망해서 사나 그거 kumbe washaka kwirebera ubwawe uburyo twese twangiritse. 대로 돼서 Ushobora kuba wananyuzwe 아주 속이 시원하고 통쾌하겠구나. kuko ibyabaye byose warabishakaga we. 그렇죠. Rekeraho kunywa. 그렇게 네가 자꾸 술만 마시니까 나를 못 챙기는 거잖아. Nukomeza kunywa uzaba uri gutererana umwana wawe ntari utanyibutse ibyo bintu, ahita asuka yirinde. 팔이 비어서 Uzi ibyamubayeho? Yahiye ukuboko none azagira inkovu ngo iki, kandi abanyakora ku nkovu 병원 데리고 다니면서 rurageretse, ntabwo baba bazishaka. 그래도 흉터 최소한으로 줄일 수 있다더라. Muganga turi kwa muganga tubwiye yuko inkovu byibura izagenda igabanyuka bitewe no kumwitaho. 제발 날이 좀 Rero umwana wawe umwiteho, umumenye ehe. 나? Udatuma nseka we. 몇 달이야? Uriya ni umukobwa wanjye. 살 말아야. Utambwira ko ugomba kumwitaho, umugiriye impuhwe se? Kandi Abanyarwanda bo babirebye bakavuga ati urusha uyu mwaka utagiye nabi rero, utagiye nabi, urusha impuhwe 하는 소리야. nyina w'umwana aba ashaka kumurya. 난 이만 갈게. Nimba ari uko bimeze, ndatashye. 된장찌개 끓여놨으니까 어머니랑 날이 Namaze 일어나면 gutegura bean paste stew. 같이 저녁 먹어. Uze gusajyana mama ndetse na nari gani we. 언제까지 그렇게 잘난 척할 Ese uzarekeraho kwigaragaza ryari? 엉 주고 약 주는 거라. Nta burenganzira ufite bwo gutuma niyumva nk'ikigoryi. 그만해. Bihagarike. 나 지금 너하고 싸우고 Kandi ndumva ntafite n'imbaraga zo kurwana nawe, sinshaka kurwana nawe. 싶놓고 정우 씨를 도망자 신세 만들어. Nyuma y'uko utwangije twese, ukanatuma Paka cyangwa umunyabyaha, twabuze byose kubera wowe. 네가 나만큼 모든 걸 Mwabuze byose. 잃었어? Ese ibyo mwabuze bingana n'ibyo nabuze? 나만큼 바닥에 떨어졌어? Ese niba mwarakubise umutwe hasi bingana nk'uko nakubise umutwe hasi nanjye? 난 너희들 때문에 난, Kubera mwembi uko muri babiri, kubera twembi, 난 잘못한 거 아무것도 njye na Paka cyangwa nta kintu twigeze dukora. 무엇을 깨닫지 못하는 너나 박정나 Ikigaragara cyo mwembi mwahumishijwe bugoryi n'ibyaha byanyu. 오히려 가요. Bafitiye impuhwe rero, nta kindi nakora, ndanagiye idacaho. Hey. Heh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 e. Hey. Yaratashye. Ni ukuva mu nzu imwe imeze nka geto ukajya mu yindi imeze nka geto tu, ariko byibura we ufite ijambo. 망해서 사나 그거 구경하러 온 거니? Ese washaka kwibonera uburyo twembi ibyacu byaturangiranye we? 하고 통쾌하겠구나. Ushobora kuba wanyuzwe nyuma yo kubona ibyo wakoze byose. Amagambo nyine Mirani yavuze akimara kumubona. Waryamira api matora nyine aba yanayishyize hariya muri garde-robe. 나리는 좀 어때? 많이 든 거야? Ese ntari ameze ate? Yababaye cyane mama. 나 마음이 너무 아파. Umutima wanjye kuri kundya cyane. 꼭 내 복수심과 원한 때문에 나리가 다치게 된 것 같아서. Ntangiye kwivamo ko ntari impamvu yababaye n'impamvu ari kubabara kano kanya byatewe nanjye. 아, 그게 왜 네 탓이야? Kubera iki byaba ari amakosa yawe? 처음부터 모든 Ahari wenda iyo mba narabababariye, 이렇게 모든 사람이 고통스럽지 않았을 텐데. buri wese ntiyakaba yarisanze mu kababaro. 네 잘못상 Gani we, mbere ko ntabwo ari amakosa yawe. 절대 용서할 수 없었을 거야. Umugore wese waba uri mu cyimbo cyawe ntabwo yabababarira. 난 그동안 너무나 소중한 것들을 Maze igihe nirengagiza ikintu cy'agaciro. 나리 엄마로 엔젤임으로 살았던 때가 Igihe nari mama wa Nari, nari nishimye, 엄마 난 ndetse nari Auntie Angel. Cyagiye kuri orphelinat abana ariko bamwita uza nasigaye ari Devil Angel kabisa. 이만큼 와버렸으니 어쩜 좋니? Ware wamaze kugera kure, ntabwo wabasha gusubira inyuma. 이장 와서 Ndetse na chairman ubwe yiyiziye, 기어이 청첩장 놓고 갔다. Ahasiga invitation y'ubukwe. Urumva bitarangiye, ibintu byageze iwa Ndabagarega. 정우 씨, Janga wu 당신 어떻게 ari kuvugana na Paka Janga wu aho ari mu bwihisho. 돈 좀 벌어봐. Shakira amafaranga we, ngiye gusarira ahangaha. Chérie, ndaza gukora uko nshoboye. Ubu yatangiye no kumera ubwanwa kubera kutiyitaho. Iki nakora? 당신 맘 잘못 먹으면 안 돼. Ntagire ikintu ukora buhubutsi, sibyo? 여보, Chérie he yakubye kare kuvugana amasegonda 3 tabyangiza abagore ndabazi. Kure y'icupa. Ye. Ese ko mutaba amafaranga ngo nawe amaze inzoga we? 내 잘못을 깨닫지 못하는 너나 Yongera kwibuka amagambo ya Gahini yamubwiye ati 박정없다. mwahumishijwe n'ibyaha byanyu, icyo nakora kano kanya no kubagirira impuhwe. He, inzoga arayimena Gayuni. 대체 왜 이렇게 사람을 비참하게 만드는 거야? Kuki utuma njye niyumva nk'umuntu mubi? 말이야. 대체 Nakabaye ndi kuguseka. Eh, kubera iki? He, iyo umugore avuze amagambo njye aranjabuka. Nimba ari umugore uvuga yafatiyeho. 김미라. Mirani we, kuki uri ahangaha? Byarangiye aje kwa Gayuni. 가은아, Gayuni we, 너한테 할 hari 얘기 icyo nshaka kukubwira. Niba ari igiki, nta kintu yakoze. 김미령 Yamupfukamye imbere. 너한테 빌려고 온 거야. Nari nje kugusaba imbabazi. Heee. 네가 그랬지. 잘못을 깨닫지 못하는 Wavuze yuko umfitiye impuhwe kuba ntarigeze amenya ibyaha byanjye, no kuba ntaramenya ibyaha byanjye umfitiye impuhwe. Uravuga ukuri n'aka kanya. 내가 잘못했다고 생각하지 않았어. Sintekereza ko ibyo nakoze haba harimo amakosa. 전부 Ariko natekerezaga yuko ariwe mpamvu 가은이 네 탓이라고 생각했어. y'umwaku wanjye nagize. 네. 어제 네가 나를 위해 Kugeza mbonye uburyo waje mu nzu y'umwanzi wawe, 원수 같은 우리 집 ubikoreye umwana w'umwanzi wawe ariwe Nari. 많은 생각했어. Igihe nari naramenya amakosa nakoze, ariko ubu nayamenye, Gayini we. 너한테 나리가 목숨 같이 Uha agaciro Nari ukoresheje ubuzima bwawe. 소중하듯이 Uko wiyumva kuri Nari niko nanjye niyumvamo Paka Janga wo. Kumva ushaka nyine kuba uri kumwe na Nari niko nanjye mba numva nshaka kuba na Paka Janga wo. 쓰면 Niba umukunda cyane, 날 속이지 말았어야지. mwakabaye mwaranshutse. 나리 아빠 사랑한다고 왜 고백 안 했어? Kuki tugeze umbwira ko umukunda? 그냥 여기까지 안 왔잖아. Iyo ubikora ntibyakabaye byarageze ahangaha, byararenganye. Kandi umunyarwanda ni ukubwira ati iyo utagiye kwanura ihene kare 게 말했으면 ukajyayo zacitse kubera imvura yari igiye kugwa, ihene zitinya imvura, tangira guhebeba nkazo. 사랑 가질 수 Aho tugeze naho tutangiye guhebeba nkazo we. 있게 내가 비켜줄 Iyo warabimbwiye mbere yuko 거야. mbana nawe, 근데 이게 뭐야 이게? ibyacu ntibyakabaye byararangiye gutya. 난 결국 정착까지 와서 Ubundi twamaze kurega, turi guhebeba. 사랑했고 정우지랑 너랑 결혼 Nyine naramukunze, nbanza kumenya ko ari uwawe, 남자인 거 알아? ariko nabimenyeho icyumweru mbere y'ubukwe bwawe. 나는 줄 알았어. 나 Icyo gihe natekereje ko isi irangiye, nagerageje kuba namuhara. 근데 정우 씨가 내 자존심을 짓밟으면서 Ariko yakandagiye icyubahiro cyanjye, ahitamo wowe, apana wowe gusa. 그 잘난 재산을 사랑했어. Yikundiraga ubukire bw'iwanyu. 정우 씨가 내 자존심을 Uko yakomezaga gukandagira ku ishema ryanjye, 내 곁을 떠나려고 agerageza kunsiga, 네가 미웠어 죽이고 싶을 정도로 niko nakwangaga ku buryo noneho icyo gihe iyo bakunyegeza nari bukwice. 나를 엘리베이터에 가두면서까지 Niyo mpamvu noneho wagiye kwifungirana, 내 아이 같이 못한 niyo mpamvu wamfungiranye nako muri asanseri kugira ingumba. 정말이야. Ntabwo nari nzi nyine ko biri bube, ariko 몸으로 정우 씨가 nashakaga kurinda umwana. 지키고 싶었어 아니? Paka Janga yari yaranene. 없어. 너한테 아이가 Nashakaga ko umwana inda Paka Janga yari yanteye, 생기면 정우 umwana navuka azavuka ari umwana wa Paka Janga wo. 씨 영양 대천이가 안 된다는 생각도 Nyine umutwe wanjye wari wuzuye ibitekerezo bivuga yuko uwo mwana nako Paka Janga atazigera aba uwanjye. Ubwo rero nagombaga gukora buri kimwe cyose kugira ngo Paka Janga abe uwanjye n'umwana ntwite azitirirwe Paka Janga wo. Gayini we, mbabarire. 죽을 죄를 졌어. Nkwiriye ibirenze urupfu. Hey, n'ubundi reka twarakererewe, twarakererewe. 널 망가뜨린 건 Narakwangije. 네 가정을 깨뜨린 건 나야. Natandukanyije umuryango wawe. 씨가 너무 탐나서 너무 가지고 싶어서 너를 망가뜨렸어. Nakwangije kugira ngo byibura utamugera, nagiye nkora byinshi. 나 지금도 받고 있어. Rero icyo cyaha nakoze kukwambura umugabo wawe, n'aka kanya ndi kucyishyurira. 엄마라고 부르지 않아. Ikirenzeho umwana atwite ndwanaho ndwanira kugira ngo yitirirwe Paka Jangawo, n'aka kanya ntabwo arigera anyita mama. Rwose ndashya narura ikiwe. 매일매일 미친 듯이 괴로워. Buri munsi aba ari umubabaro gusa, ntabwo nigeze nishima abe n'akanya gatoya nyuma y'uko Paka Jangawo ahindutse uwanjye. Ariko kano kanya ufite byose. 행복하고 남 Urishimye, njye sinishimye. 그럼 된 거 아니니? Ese ibyo byo ntabwo bihagije? Iri ni ryo herezo gayini we. 외국 가서 살 수 있겠어? Fasha ufashe Paka Jangawo, nanjye utume ntangira ubuzima bushya. 지금의 내가 행복하다고 생각하니? Utekereza ko njyewe nishimye? Hey! 그토록 앞만 보고 달렸던 Nari mfite intego imwe. 아버지의 손을 다시 Ariko aho bigeze kano kanya, na kampani papa nashakaga ko igaruka mu biganza byacu ntabwo izagaruka. 평생 감옥 같은 곳 N'aka kanya ngiye kubana n'igisaza 아무도 없는 mu gihe mfite undi nkunda byahebuje. 내 피처럼 내 살처럼 Ndetse n'aka kanya icyo ngiye gukora 6년 ni 동안 ukurebera kure mu birometero n'ibirometero 내 자식으로 키웠던 나를 umwana nareze nk'uwanjye imyaka 6 yose. 가슴 아프게 바라만 봐야 하는데 그게 네가 생각하는 None 행복이 utekereza ko nishimye? 난 Ni gute nakishima 할 수 없는데 mu gihe ntazigera mbyara umwana? 나를 건 Mbabarire Gayoni, mbabarire. 하지만 넌 우리 돈 Ariko byibura ufite ububasha bwo kudufasha. 부탁해 Ndakwinginze, 나서라도 dutabare. 살려줘. Nubwo wabikorera Nari, birasa wenda Nari araza kumubaha we. He! Ibaze nka Mirana yahise avuga ati umwana umutware tujye kubaho ubuzima bwacu, n'ubundi igihe mbashije kubyara nzabyara abandi, ugomba kudufasha. 하지만 약속해줘. Niba ushaka ko ngufasha rero, nsezeranya ikintu kimwe. 엄마로서 부끄럽지 않게 살겠다고. Baho ubuzima ubuha agaciro nka mama wa Nari, ugomba kubaho nyine uzi ko ubereyeho Nari, pana kubaho uri aho ngaho gusa. 악어의 눈물이 아니길 빈다. Kandi kano kanya nizeye yuko aya marira unyeretse atari amwe y'ingona ye. Ntabwo nzi niba aya marira atari ay'ingona we. He, amarira y'ingona yubahwe ye. Reka turebe. Reka turebe bike. 박정우와 김미란의 해외 도피를 도와달라고? Urashaka ko ngufasha Paka Jago ndetse na Mirani bagacikira mu mahanga ye? 제정신이요. Ubundi wasaze? Yaje gusaba ubufasha chairman. 그래도 하는 건 아니요 그런 게 아니에요. Cyangwa Paka Jago yagukanze? Ntabwo ariko bimeze, nyakubahwa. 박정우는 회장님이 쫓지 않아도 Erega n'ubundi yatakaje iriya kampani ya Star Fashion, bimeze nkaho ari guhomba ubuzima bwe. 패션을 잃었기에 목숨을 잃은 Nta 거야. mpamvu yo gukomeza kumuhigahiga no kumwirukankaho. 더 이상 막다른 길로 몰고 싶진 않아요. 한번 Sinshaka rero ko yisanga ku gahenebero. 일을 벌인 작전은 Ibibazo, umuntu wakwatatse 확실히 숨통을 끊어놓지 않는다면 n'ubundi azongera kwatake 발톱을 세우고 nutamurangiza byiteka. 게요. Ndakwinginze nyakubahwa, ibi nibyo nshaka. 공격을 당한 것도 위험 Ntacyo yigeze ankoraho, ntabwo yambabaje 아신 것도 아니에요. 그냥 cyangwa wenda ngo anshyire mu byago. Igihe yanshimutaga 잠시 같이 있었던 것 뿐이라고요. yamfashe akanya gatoya. 끝났어. Kuvugana birangiriye ahangaha. 맞서는 자는 두 번 다시 그런 생각을 Oya, njye nzakora ibishoboka byose abanzi banjye 못하게 해주지. ntibazongere gutekereza kunyongera kwataka. 어쩌면 지금 Njyewe baranyataka sha. 박정우의 거처를 찾아냈을 거야. Kandi ikirenzeho ugomba gushaka vuba aho aherereye kano kanya bidatinze. 우리 결혼식 준비는 잘 되어가고 있으니까 당신 Kandi nagira ngo nkubwire yuko imyiteguro y'ubukwe bwacu iri kugenda neza. 웨딩드레스 입을 준비나 잘해. Tegure rero yo kwambara agatimba. Hey! Tegure umwaka noneho asinikira ni ugukunda Paka Jangahu cyane cyangwa ndetse barakwereka ahantu Paka Jangahu aherereye. Mirani yarahamusanze tangira kumukoraho. Hey! 결국 이렇게 될 거면서 Ukuntu wafataga Star Fashion nka empire yawe. 당신 제국이라도 된 Nene 거야. nareba ukuntu wisanze ku ikarito we kubyuka. Hey, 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 hey. 또 누구 달고 온 거 아니지? Yongeye gukurikirwa ra? Oya. 또 No 조심. Kuri inshuro ntigengesereye. 밥도 못 사먹고 저걸로 뗀 거야? Ibi nibyo umaze iminsi uryaho kugira ngo urye ibiryo bya nyabyo we. Iyo wavuze ibiryo bya nyabyo rero, ku basinzi bavuga ibiryo byo mu isafuriya, mubimenye neza. 뭐야? Ukwiye kugenda ukarya ibiryo bizima. 근데 꼭 Ese umuryango umeze ute? Wameze neza se? 저 Umuryango wapi? Basigaye batunzwe na Paka Janga he. 상태를 귀찮고 Ese ba banki ya mbere ndetse na polisi ntibarakomanga iwawe? Basigaye harahindutse iwa Mirani. Ibyo yaramuzaniye. 아니야. Kira ku mafaranga. 어디서 그랬어? Wayakuye he? 어디 말할 데도 없었을 텐데. Cyangwa ko hari umuntu, hari aho wagiye gusaba amafaranga? Nahuye na Gayoni ngwiki. 저 무릎 꿇고 Namwinginze pfukamye. 잘못했다고 Musaba imbabazi. 라고 Namusabye ko agomba kudutabara. 이게 잘 말해서 Ko agomba kuvugisha chairman kugira ngo atureke twigendere. Mirani we atangira guseka. 눈물 나게 자존심 상하더라. Ishema ryanjye ryakwiswe pe. 누구라도 Ntitaye ku cyaba cyose. 무슨 일이 있어도 강희한테 빌고 Sinashaka kujya kumwinginga, ariko n'ubundi yabikoze. 그렇게 해서라도 Ariko nimba aricyo byatwara, 당신과 나리 aricyo byagombaga gutwara, njyewe 모여서 nari tugomba kongera kubana ndetse nawe. 나 그땐 훌륭한 엄마로 Namusezeranya ko uzaba umubyeyi mwiza ndetse n'umugore mwiza guturuka kano kanya. 그렇게 살아보고 싶어. Byibura ndabishaka rimwe mu buzima. Yaramuhobeye. Hey! Ikigoryi gusa. 너 강아지 찾아 그랬어 누가 Nakubwiye ngo ujye kwa Gayuni. 이렇게 빈다고 Utekereza ko ari buze kutubabarira 들어줄 것 같아. kubera ko wagiye ukamupfukamira ukamwinginga? 한 짓이 있는데 N'ibyo twakoze, 내가 한 짓이 cyane cyane nyuma y'ibyo nakoze. Reka turebe wenda ko chairman ari buze guca inkoni izamba. 당신 살릴 수만 있다면 Niba nagombaga kugutabara, 내 nagombaga no kujya no kwa chairman nkamupfukamira nkamwinginga. Hey. 내 모습 Iyo ndi kureba ntabwo ari Paka Janga wa nyawe, wa mugabo nkunda. 돌아온 사람이 아니라고. 그러니까 당신 보내주면 안 돼. 알았지? Abona nyine yarahindutse, arashaka wa Paka Janga wa kera watwikaga. 밥 좀 해야 된다고. 알았지? Kugira ngo wongere uzamure kananwa, wongere ube Paka Janga wa kera. Tugaruka hakuno sasa. 아휴 ruri hano. 이거 말이 씨가 된다고 기어이 우리 배치정 인형 문화를 비치고 있네 이거 어? Noneho hano bafite gahunda, ibyo bari gukora ni ugufata ibipupe bakagenda babishyiramo amaso. 아휴, 아 그러면은 목구멍이 None nakora iki ko nkeneye amafaranga? 그래서 먹고 살아야 할 거 아니야. Ngomba gukora igishoboka cyose kugira ngo mbone amafaranga. 아니 보통은 하루를 살아도 폼나게 Ariko 살자인데요 ndagira ngo nkwibutse amato nari mfite mu buzima bwanjye ko ubuzima bumwe bwahatari buri munsi. 일이냐고 이게 어? Ariko bino bipupe biri kwangiza ubuzima bwanjye. 인형 눈알 몇 개 더 붙였겠다. 응? 시끄러우니까. Hano basigaye bafite akazi ni nk'uko hano mu Rwanda hasanga umuntu 돌린 건 bifate gute se 어. kora envelope. 아, 자기야 왜 그러지 말고 저 이 서울 바닥 우리 과감하게 뜨자 어? 내가 잘 먹고 살릴게. We nzagushyigikira chérie. 그 얘기 한 번만 더 하면은 100번째인 거 알고 있 Nongera kubivuga biraza ko ari inshuro y'100. 나 먹여 살린다는 거. Igihe wansezeranye ko uzajya umpa ibyo nshaka. 응? 아 어디서 Igihe cyose wabikoraga amafaranga atemewe, 돈이거나 amafaranga wabaga akuye mu bantu batuburira, 베이비는 캬바레에서 손잡아주고 뜯어먹. cyangwa utundi dufaranga agenda guhabwa n'abagore 아, b'abakecuru kandi nabo b'abakire. 건전하게 살면서 건전하게 Ngenda ndashaka kwiberaho ubuzima butarimo ibibazo nk'ibyo ngibyo. 먹고 말 뻗고 살고 싶거든. Nkasinzira nta kintu numva kinkanga chérie. 이런 심경의 변화를 보이는 Icyo uhita uhindura umutima. 그러니까 백신 같지가 않잖아. Ntabwo ari wowe rwose. 죽으라 가겠나? Ushobora kuri gupfa we. 고철 Yego. 했다고 Wamaze kunya hari paka jangawo. 꼭 Numufate. 보고 있어. Uwo komeza umucunge tu. 결혼식 후에 처리하도록 하지. Nyuma y'ubukwe ibyo nzabikurikirana. He! Bamaze kumenya ahantu Paka Jong Hu aherereye, ndetse barakwereka uyu nguyu hari impapuro afite. 생각보다 더 엄청난 규모군요. 저희가 찾아낸 자료가 그 정도니 그 실상은 얼마나 더 거대할지 가늠하기 어려울 정도입니다. 근데 Ntabwo wakimashina ukuntu bikomeye. 있습니까? Ese ibi bintu wabikora we? Yamuzaniye ibimenyetso. 이 정도면 승산이 있다고 봅니다. Ntabwo byoroshye kuntekereza ko hari amahirwe ahari. Ikibazo ni 자에게 제보를 넣느냐겠죠. ese ni uwuhe mushinjacyaha twakohereza bino bimenyetso? 차단되거나 Bino bimenyetso byisanze mu biganza bitari byo, 맹회장이 반격을 가할 수도 있을 테니까요. Chairman ndetse n'abantu bashobora kugira icyo badukorera tu. 사장님은 Ngiye gusubira muri Canada vuba ngaha. 그러니까 Ese uzamera neza ra? 땅에 눈과 귀가 Ibimenyetso barabifite, bamaneko ba chairman bari ahantu hose. 겠죠. Ngomba kwitonda kandi nkabikora vuba vuba. 그래서 어느 정도 간파하고 있다고 해도 제 손에 이만한 증거가 있다는 건 모를 테니 Ikibazo noneho naramuka amenya ibyo mfite azahwera. 오히려 지금이 Ntabwo azi ko mfite bino bimenyetso. 도모하기엔 좋을 수도 있습니다. Ahari wenda iki nicyo gihe cya nyacyo cyo kugira icyo nkora. Ibimenyetso bamuzaniye. 그만한 각오 없이 덤벼들진 않습니다. Nakabaye naratangije runo rugamba rukomeye 그럼 iyo bitaba ibi ngibi. 캐나다엔 바로 출국하시는 겁니다. Ese koko igitaraganya ugiye guhita usubira muri Canada? Eh. 이제 들어가야죠. Ubwo akazi kanjye karangiye ngiye guhita nsubirayo. 내리지 못해. Kandi mbabare sinakomeza kugufasha. 아닙니다. Oya, nta mpamvu yo gusaba imbabazi. 그런 어려운 결심을 해주신 건 Ahubwo nishimiye ko wahisemo kumfasha ngeze aha ngaha. 그 수고가 헛 Kandi nzakora ibishoboka byose imbaraga nawe washyizemo ntizapfa ubusa. Ibimenyetso bamuhaye, chairman baramufite cyangwa? 이번 부장님 Ngayo nari hehe? 위로 일주일 휴가 내셨습니다. Ari muri kakonje kubera gutegura ubukwe. 그래? 네 팀장 잠깐 나 좀 보자. Yinjiye muri ofisi ya Gayoni. 그렇게 심각해? Kunde bano nturi sérieux we. 씨 얘기야? Ni ibyerekeye na Gayoni. 아버지는 아무래도 정말 결혼을 강행할 생각인가 봐. Ikigaragara cyo papa yamaraza kumaramaza gukomeza iby'ubukwe. 막을 수 있어. Njye nabuhagarika ubukwe ntabwo buzaba. Kuki? 무슨 방법이라도 있는 거야? Ufite umupangu se? 실은 Niyo mpamvu nashaka ko tubonana. 널 보자고 한 거야. Wari ukwiye kuba nakuburira mwana ukaba ubizi. 를 해줘야 될 것 같아서. 무슨 얘긴데 그래? Ibi ni ibiki? 너한텐 더 말해줄 수 없지만 Nta bindi nakubwira. 내가 무슨 일을 벌이든 네가 너무 좋은 Ariko ibyo bintu nibiba ntuzatungurwe. 뜻이야. Ibyo bisobanuye iki? 아버지의 약점이라 잡고 있는 거. Wabuze se imbaraga nke za papa? 한테 미안하다. Mbabarire uca ku ruhande. 못 되는 걸로 할게. Saa ibi mbifashe nk'aho ibintu bitigeze tunabiganiraho. 알지? Urabizi ko ntagufasha, sibyo? 그리고 조금만 더 아버지를 설득해줘. Ukore uko ushoboye kose kugira ngo umuhagarike. 아버지가 마음에 들어. Nanjye reka ndashaka ko ahindura ibitekerezo bye, mbere ko nanjye muhatiriza. 이거 쉽게 내린 결정은 아니야. Uyu mwanzuro ntabwo nigeze ngufata mu buryo bunyoroheye, ariko nawufashe tu kama mbaya mbaye. 조심해요. Witonde digenzari we, witonde ibyo urimo. Siyo jene byibura aramushyigikiye. Garuka kuno sasa, ati ntago ntazi uburemere bw'ibimenyetso mfite. Ati ibi birashoboka ko aricyo gihe cya nyacyo cyo kugira icyo nkora. Kumbi sasa muri ya ofisi bashyizemo udufata amajwi. Hey! 정부 사무실에서 도청 Izi ni record zakorewe muri ofisi ya digenzari. 이다 이거지. Yego nyakubahwa. 이요일 DMP 컴퍼니 Bivuze rero kano kanya yamaze kubona ibimenyetso 관련자를 입수한 모양이고. bishinja DNP company 자료를 건네고 바로 ndetse na President Hana. 캐나다로 출국한 걸로 확인됐습니다. Akimara kubahereza izo mpapuro tutazi ngo zirimo ibiki, yahise yerekera muri Canada. 어떻게 하고 있나? Bene digenzari ari gupanga iki kano kanya? 아직까지 검찰 쪽 사람과 접촉하진 않았습니다. Nta biro by'ubushinjacyaha na bimwe yari yahamagara. 어떻게 할까요? None mwere iki nyakubahwa? Hey! 심한 놈. Ibintu 기어이 kano kanya noneho 이를 들겠다 이거지. anyigezeho inyeshyamba. 하정부 사무실 가서 당장 증거 찾아와. Jya muri ofisi ushaka ibyo bimenyetso sha. Hey! Kabaye DJ Nzari, kumbi hariyo udufata amajwi, hariyo udufata amajwi. DJ Nzari ari hano, hari ako yaje kugura, ari muri bijouterie. Ni impeta, ni paire z'impeta. 어떡해, 언니. Sisi. 할 거야? Ese koko ugiye kubana na kiriya gisaza ngo ni chairman Gayoni? 날 시간이 얼마 남지 않았구나. Nta gihe kinini usigaranye. 네 얼굴도 말이 아니야. Ndabona utameze neza. 속상해서 정말. Nanjye sinishimye. Hey, ayiwe. Ako kanya rwakomanze. 재범입니다. Mama, ni DJ Nzari. 님이시네? Wese ko ari DJ Nzari we, dore ukuntu baba bamwishimiye sha. Gira umukunzi sha, ahantu bakwishimiye kwa nyakubukwe na sobukwe sha biraryoha. 어서 와요, 화장실. Ayaya, yinjira DJ Nzari we. 예, Mama. 가을 씨한테 할 말이 있어서요. Shaka kuvugana na Gayoni, vugane. 나한테 조금만 시간을 줘요. Buri gihe 반드시 포기할 만한 일이 있어요. nzi uburyo nahatiriza chairman ngo ahagarike ibi byose. 하면 절대 당신하고 결혼할 수 없을 거예요. 내가 그렇게 만들어요. Ntabwo muzigera mubana. 재범 씨 DJ Nzari we. 무슨 일 벌이는 Uri 거? gupanga iki? Nawe yaguye mu kantu. 재범 씨가 더 이상 Njyewe sinshaka ko wowe ukomere uko ubabazwa 두세요. cyangwa ubikomerekeramo. 않아요. Oya, nta muntu umwe uzigera ubikomerekeramo. 지 않는 게 그게 나한텐 상처고 다치는 거예요. Ahubwo ko kuba utagira icyizere nicyo kintu kiri kumbabaza. 그러니까 이번 No kuri inshuro mbabarira, unyizere. 제발 날 믿고 Untegerezeho. 난 그럴 만한 가치도 없는 여자예요. 아시잖아요. 재범 씨는 나보다 훨씬 좋은 여자. Ukwiriye umugore muzima. 재범 씨 아이의 엄마가 될 수 있는. Umuntu uzakubyarira abana bawe. 그러니까 가을 Rero ndakwigeze Gayoni we. 씨또 그런 소리 하면 저 정말 안 할 겁니다. Nongera kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo njye ndaza kurakara. 그런 여잔 Kano kanya icyo nakubwira, umugore umbereye ndamuzi. Ehe, umugore umbereye 언제나 날 밀어내기만 yitwa Gayoni. 언제나 Uwo 날 mugore utunikira ku ruhande, 걱정해주는 사람 umugore umuhangayikiye kuruta ibindi byose. 나 잘 Ndashaka ko uwo mugore aba uwanjye. 아셨죠? Urabyumva, urabyumva? 절대 맹 회장님께 거역. Ndabyumva, ariko ndakwingize ntuhangane na chairman. 아, 사랑해요? Niba koko unkunda, 내가 원하는 것도 들어주세요. kora ibyo ngusabye. 이건 재범 씨가 맹 회장님 때 Icyo ngushakira ni uko wowe na chairman mudahangana. 좋은 신부 만나서 행복하. Ndashaka ko uzahabwa umurage ho Dream Star, 가을 icyo 씨 cyifuzo cyanjye. 나로 인해 재범 씨가 다치거나 망가진다면 Nuramuka ubabajwe kubera njyewe, 난 평생 재범 씨 원망. nzakurakarira by'iteka. 나도 재범 Ya. 씨 다치거나 망가질 거예요. 제가 왜 다치거나 망가진다고 단정 짓습니까? Ese kubera icyo wizeye ko njye nzababazwa ra? 가을 씨가 걱정하는 일은 일어나지 않아요. Ntabwo nzigera njyewe njya ku ruhande kubera ubwoba ujya kumu 이 결정된 거예요. Erega n'ubundi ibintu byamaze gufatirwa umwanzuro. 저 혼란스럽게 하지 마세요. Wincanga rero. 재범 씨가 저한테 이러는 거 N'ubundi imyitwarire yawe nta kiri buze kumfashaho. 날 뿌리치는지 아니까 지금 그냥 갈게요. Ndegeye kano kanya ko maze gusobanukirwa impamvu nshyira ku ruhande, ariko ntuhangayike, ntegereze. Amugira inama yanze kuyumva. N'ubundi yamara amaje agiye gukomeza ahangane na chairman. Ubu yabyumva kuva nyine byamurenze yo. Nta wundi mugore yifuza uretse Gayoni, uzamukunda uko ameze, uko ari, utazigera amubyarira abana. Ikibazo asinze ari umuhungu w'umunyarwanda, ibyo bintu akabimenya, nawe atari ku wundi ndashya narura iki. Ibihugu by'i Kigali sha, ariko uyu nguyu arashaka ngo abana bihekanire mapyisi, apana abasaza n'abana. Aba yasigaye hano umutima uri kumurya. Ayi. Ayi, ayigu, hey. 얘기하지 않아도 간다고 사랑해 날 안되어도 믿었어. Ayiwe, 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 eh. Episode y'145 gukora ku muryango w'imodoka agahindukira rwose. Mana koko, nta birangiriye koko. Sasa barakwereka hari uwaje yambaye ga, aza muri ofisi imwe, bivuze ngo ni ofisi ya DJ Nzari. Kwizamo hari ahafunze, hari ahafunze. Mu bintu yigishijwe no gusetsa bibamo. Afungura sasa kwitegereza. 증거를 찾지 못했다 이건가? Ntabwo yagezeho n'ibimenyetso. 잊었지만 Nasatse ahantu hose, 나오자. indani ndetse no hanze ya ofisi, ntacyo nigeze mbona. 증거 Sasa bagiye kwiba ibimenyetso barabibura. 재범이 손에 있다. Bivuze rero nimba ari uko bimeze, ibimenyetso agendana nabyo. 재범 손에 있다. Ibimenyetso agendana nabyo. Hey! Agiye gukora iki rero? Ubwo rero nimba ari uko bimeze, nta yandi mahitamo nanjye mfite. Ibibazo, ibyo bimenyetso biteye ubwoba chairman, ibyo bimenyetso, ah, hehehehehehehe. Kabaye. Sasa yinjiye nk'ibisanzwe, akomeza kwitegereza iriya stade irimo chairman, avuga ati: "Ndagufite wa gisaza we." Reka tujye tuyisoreza ahangaha.